Red Blue JD. Uyu ni Tadeyo cyangwa? Tadeyo? Reka da! Ahubwo nta nubwo nkitwa Keve gusa, ahubwo muzajya munyita Keve Babalawo. Uraho se sha? Aho neza, komera komera. Ntabwo twazi. Enda nyakira. Aho rero, aho rero. Ariko se kutansuhuza se, we ntabwo wari unkumbuye? Gahoma. Ntabwo wari unkumbuye se? Keve Babalawo. Ntabwo ukiri Tadeyo? Ah, nyakira, nyakira, nyakira. Aho rero, aho rero. Keve Babalawo, mwari muri aho se ariko? Ni agatangaza. Ngo ni Babarawu. Keve Babalao. Uburyo waruriza intebe zanjye utazikuba, ntukanire igisore, dore mwazimaze muzikubakuba. Ariko uzi ko Keve yaje? Ngo? Keve yaraje. Keve kaga Tadeyo? Uriya yaraje iwana amaze iminsi acaracara muri karitsiye. Wambwibone n'amaso yawe? Namwiboneye gutya, amaze iminsi acaracara muri karitsiye. Ewane, yabaye umusitari, asigaye agenda acara Ibyo iwana. mbwe wabisubiramo? Nabisubiramo kuko ngiye no kurangura n'inzoga twakubitanye. Bamenye ko Tadeyo yaje. Tadeyo. Ese Pete, wamenye ko Keve yaje? Uyu ni so nk'uko dusanzwe tumuzi. Nyine umujyi ni uko uduhindura nyine. Ariko se ufite ikibazo? Iki se? Ibi se ibi biri mu mutwe? Ibi se? Oroshya, ni bya bindi twita amarira agegese ava ku biti bashyizeho. Oroshya, oroshya, nibarize. Ya marira agege bava ku biti ko ariyo asatya n'umuhondo, ni ubufu Wa uranyumvira. cyangwa se ni ibitaka? Uranyumvira nyoko, iki nicyo kikwereka umusaza bita G. Ego. None se ubu urabona ari ibitaka basizemo? Ese ukagira Imana wongeye kundenganya, sibyo ma? Ibi nibwo bwa mbere ngiye nabibona, nabibwirwa ni iki niba atari ibitaka? Aha, iyi ni tenti. Eh? Ni tenti bashyize mu mutwe, ariko itondure, urabona bya biheri bitararigise? Hari ibyo ukibona? Icyakoze Iki ni cyo kikwereka umujyi rero. Icyakoze koko muha njye ndabona bimaze kurigita, bisa nkaho byashizeho da. Rero noneho uzajya unkubita akabizu ntacyo wikanga, urareba ariko. Papa, nizere ko watuzaniye Ariko ubwo impano. buseke ki wa mwana we? Nizere ko watuzaniye impano. Nta kibazo, nta kibazo rwose. Mpereza icyo gikapu ahubwo nkwereke. Watuzaniye. Gusa urumva nakwibagirwa? Urushya wumve. Nakwibagirwa? Yewe, kiraremereye. Ego, harimo byinshi. Iriya ti gift. Impamo y'Imana. Akira, akira agatelefone. Nizere ko utazongera gukoresha. Mbega mu mudugudu we! Ubu ni njye ugiye kuvugwa, ni ukuri kw'Imana. Touch. Iyi ni touch. Niko bayita touch. Akira mugabo mwiza, washimye ukuri kw'Imana. Wampobeye. Akira. Wampobeye. Kore byapi niko muha wayiroye? Iyi niyo, ni ukuri kw'Imana. Ubu wayiguriye he? Zaba nayiguriye ahantu hakomeye cyane, kujyayo ni ukubyigana. Ni umubyigano. Epe. Hamwe njya numva i Kigali ngo Kigali. Abajura benshi mbese urebye nabi nawe wajyanye ntiwayagarura. Ubu wayiguze angahe? Sha kubeshya ni kubi. Amadolari 50. $50. Ubwo ni ibihumbi byinshi ndabyumva mu ncamake. Nawe. Bimwe babara by'ibifaranga iza 5 iza 5 iza 5. Tuzamenya kuyikoresha mama. Nzabimenya mwana wa. Yifata neza ucurukundo. Muha ugomba kujya ubimwigisha rero. Cyane. Mva rero mbabwire. Bakabudeziye. Ba Mukaremera. Ubu noneho bagiye kungirira ishyari. Ubu ni ngiye umugore ugezweho. Ariko se ukiri aho? Mbese ukuri. Abaturage ubusinge bataramanyera. Umva. Rwose ibyo ngibyo rwose bagutaramana njye ibyo sinigeze mbyitaho. Reka rero nifite agahinda kuko wagiye utambwiye. Urumva nta nubwo bigeze bamenya iyo warengeye. Erega iriya ni surprise nabakoreye. Ngira ndandaguruka. Ariko ntabwo natinze. None se muko? Shiri uraho neza se nta mahoro nta kibazo. Ameze neza ubu nakurebye none. Wumiwe. Iyo nkureba mwibonamo rwose. Kujya ureba uriya mwana ko nibyaye. Usibye ko abantu bose baravuga ko musa cyane. Gusa ko murasa rwose. Amaso. Ahubwo umuhungu uzamukura. Sha. Sinzi ibyo nzamuca. Sheri. Hani. Biteze Sheri. Nari nzi kuri kumbeshya utari buze. I love you gusa. Umva ntabwo twakwinjira mu nzu muri salo harashyushye bya hatari. Ahubwo twakwicara. Nta muntu ufitemo nyine icara aha ngaha. Siko ngukunda nyine sinabigenza gutya. Urukundo ngukunda rusumbye gukunda. Ibyo ngibyo bireke. Ubundi wakubonye kuri telefone ngo nanjye urukundo ngukunda. Lelelelele. Clementine, nsigaye mba nukururukana na Prince. Simbishaka simushaka. Umunsi nongeye kubonana nawe uzambona. Ase mama kubera iki mama gusa kuvugana nawe? Kandi Prince yitonda ari n'umwana mwiza. Ubu se uhagaze aha ngaha wamusubiza ayo magambo? Musuko ko nkubwiye nabi mama. Yewe. Cyo nahaguruka ugende ujye kunzanira amazi hariya. Niba haguruka. Niba wumva wumve. Sinzongere kubigusubiriramo kandi. Ye mukamana we, mukamana urananiye ati ndagaswe. Bamukubise ku mugongo atine. Bite sha? Sawa. Wese wejo kwamaye amafaranga make. Yawa nejo nacuruje amafaranga make kabisa ejo. Abakiriya ntabwo bari bahari kabisa. Cyangwa ushaka usiga uko? Reka reka. Abakiriya n'abaje baje nimugoroba. W'abantu b'inahanga ntubazi. Ujye wishyuza mbere kuko ntabwo bishyura. Ewana kabisa ngiye niyo waza ufite inyota imeze gute nk'iyinka sinshobora kugukopa. Ngaho ukora akazi kawe. Ariko mba nkubwiye. Tadeyo yaraje. Urabeshya aranyishyura tu. Kamana we mukamana urananiye. Oui. Mana igira neza ma Prince. Pas possible. Bite man. Umusa. Arimo nta kibazo. Oya we, dore cyangwa dore amata we. Bandebye ariko. Uranipfumuje se? Nari mu mujyi, man. Mani igira. Ye, mu mujyi rwose. Niko umeze neza ariko? Shana, ça va kabisa. Antuka. Sha, nari ngukumbuye ariko. Bana, ni ukuri nari ngukumbuye. Wari uri aho ariko. Ese ibi byangwa byose aka kanya ugiye kuko? Capitale ni capitale. C'est tout est simple comme ça. Ubu ni Urufaransa tayari. Ahubwo se sha, kure amakuru y'umugore wanjye? Uwimana se? Avuga ari ni wa murezi we. Ari kugira benshi. Shaka gusa aho, ariko nawe si duherukana. Pfa nawe. Ubwo se umenya ute ko ari aho? Umenya ute amakuru ye kandi mudaherukana? Gusa pure, reka nkubwire. Singiye kukubeshya, aho narindi nta mahoro nari mfite. Kuko namutekerezaga umunsi ku munsi. Ubura kuntekereza njyewe umujama wawe. Ariko urumva? Nawe ntari bida, ndabona ntacyo ubaye. Gusa nyine si ubwiye nsiga ku rugo. Ku rugo? Eh. Ariko se pure, tujye tuvugisha ukuri. Ubwo umuntu wagusiga ku rugo yasanga iki koko? Oya, mbwira. Ariko rero ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo rwose. Sinizere ko uje umeze neza, rwabunga ipinda byose. Oya, nta ribi rwose. Ko ikofi rwose, ntugire wasi. Ahubwo se pure, umva, aho ibyo rwose nta kibazo. Ahubwo se sha, wabaye untembereza karitsiye ko nari maze kuyibagirwa? Suba aka kanya ugiye urayibagiwe. Ntabwo ndemereza mwana, ntabwo. Ah, se burya mwe murimo? Ariko si ibintu mujya bitega abantu. Bite Saline wacu? Ni byiza. Meze neza. Waba wabimenye basi? Biki? Ego kumana. Nose ntabwo wamenye ko muzehe yagarutse, uriya Kevin yagarutse mu gace chéri wawe? Amakuru se yakuye? Oho, umva yaje noneho amarangi yose yamushiriye mu mutwe. Umva. Yakaraza afite imibere gutya ye baba we. Ubu sari. Gusa ukubizi wamubona ahora azungazunga nka roho. Aha habaye iki ko numva muvugiriza induru ku muryango? Nabyo nari nje gutera kayarine, ariko usanze nayo ngiye. Ubu si iyo kayo ugiye yayiguhaye? Iyo oya nyine, iyo nari nje gufata nsanze atayifite, ibyo nashaka ntabirimo muze afite. Ariko uriya nzagaruka. Sawa. Sawa, ari ninjira mu nzu ujye gucana imbabura uteke, kandi iriya masaha yagiye, ugire vuba vuba. Ntabwo nakubeshya n'ikosa ryose nakora. Dona, bite? Turi amakuru. Neza. Mwari muri aho? Sha, ni karibu. Uyu niwe chéri wanjye nari maze igihe nkubwira. Yitwa Rugaravu. Ni wa wundi wambwiraga se? Yakubwiye bangahe se? Oya, yambwiye mwenyine Rugaravu. Nyine nanjye Gusa nzi ko mufatana mukamarana iminota myinshi mu ntoki. Wajya uba umusirimu. Aho se umusuhuje utamukoze mu ntoki ntabwo wamusuhuza? Mbaye n'isegonda rya mbere itarashira ngo Mubwire uko witwa. Banyita Rugaravu. Ako se bite? Tuka satani. Kaze buriya icyo kurya mwana i Kigali. Aya. Ja. Ubona ngenda neza wowe ukagira ngo ni iki? Kuri kofi iba yuzuye. Yampaye inka, dore rya risasa ryagarutse. Kofi, urabeshya ariko uraza kumpa yanjye tu. Ariko sha, ubundi nkubamo ideni. Umuntu w'umugabo ungana nawe ufite ubwanwa bukora ku birenge, urishyuza ideni ry'igihe cyashize? Mwagiye mumenya kugendana n'ibihe. Kagende bukwirireho. Ariko urabeshya, reka mbanze ngeze amazi mu rugo, ndaje ndebane nawe nzonde ubasange. Ubwo si ubwo buri gutera ubwoba abantu. Attention. Twigendere sha. Attention. Nta mwanya mfite wo gukomeza kuvugana n'inzererezi. Ugenge, ugenge. Kanze mbanze ngeze mu rugo tu. Urabeshya uraza kuya. Toka, irutoka nawe we. Nzerereze. Buriya rero mufashe. Mama, papa agiye. Iso se yongeye gucudikana na Prince. So ntabwo umaze kumenyera ko ari abashuti koko. Ntibihurira. Ariko se mwana wa ngiryo nkwibariza, iyo urebye imyaka ya so n'ingano ye, ukabona imyaka ya Prince n'ingano ye, urabona biriya bintu ari byo? Ni iki se baganira cyagira icyo cyubaka bitari ugusenya? Wegira uti so ni umuti w'amenyo gusa. Samana ibishyira gukanaga muri telefone ko mbona byakunaniye. Nayobewe aho nkanda, ndabona bitaza za nomero aho bakanda bashaka inomero. Ngaho urefata urutoki rwanjye ukandisha niho ubikandamo neza ubimenye. Nuko mwana wa zajemo se ngibi byajemo. Hanyuma ko nshaka guhamagara cyo numva aho ari mpamagare so. Ibi ngibi no guhamagara. Sibona ko se ko nimero se zizamo. Kagabo ndagakurahe kuko mureke mbaherekeze. Shamarije nawe navuga ashaka gutaha. Sha Dona, mwumvije ukuri pe, ngende umva mfite inyota imwe itabaho. Sha si wowe wenyine urwaye iyo ndwara. Nukuri. Iyo ndwara mwayirwara gute mata? Tugende mfitemo kinga hano mbagurira akantu akabyere kwa Petero. Sibyo? Tugende mugabo mwiza. My Bugatti, my chocolate. I love you. Kuzareba umunsi bitashata. Wagarutse? Nizere kanjye waje yazanye. Uranyumvira rubanda rugufi. Tangiye kuyita rubanda rugufi nyine. Wese aranyabiriza iki? Wabaye umuzungu sha. Soni. Azashira. Amakisi. Nta deni mbamo. Vuga mvuye aho. Vuga mvuye aho. Vuga mvuye aho. Kuvugana n'abaswa. Toka. Wanyeretse kuri umunyamugisha ariko urabeshya sha. Uzayampa. Uzayampa byihorere. Aho shasa ari ubwo uragenda ute? Uragira ngo narakwihoreye. Dore uko gasa. Karagenda kububa. Uragira ngo narakwihoreye. Reka wibe nuko wibishije ubwenge. Ariko ninkufata wowe. Bishyire mu mutwe wawe. Sha, ni nyuma y'amapingu ugenga gusa. Nzagufata. Ayo nayo wivugisha. Nubundi ejo bundi tugiye gutora undi muyobozi. Umva nkaba nagutora. Umva nkaba nagutora, nkaba nagutora. Aka kazahite kajya inyuma. Aritarira. Umva. Genda umubwire kwa Je. Genda umubwire ko ndi hano kandi ubimubwire kwa Je. Kwa Je. Ariko noneho nakubona. Ye baba data we iki cyangwe ariko ni amacupa. Umva nawe. Nta bintu byo gukorera ku buntu. Iki. Genda ariko. Kanwaremi. Bite pre? Komere mama ari. Mukomere meze. Amahoro se? Sa ni amahoro. Kumbe mwari muhari. Turahari noneho kugenza byagenze bitera. Sha ni amahoro. Bari babantumyeho. Inde se wari ugutumye pre? Munyakazi yari abantumyeho nyine. Bari mu bintu bijyanye n'amatora, urumva yarantumye ngo mbakangurire rwose ko muri ino minsi bagiye gutora umuyobozi mushya wa Rufigi. Ese none nawe ako kazi none barakaguhaye? Sha ndumiwe noneho Prince atubanye Ako se umuyobozi. sha ugira ngo muri uru Rwanda nta kwicara ni ukubangira amaboko ingata ubundi ugakora koko. Yewe sawa nta kibazo. Mukomere rero nizere kubyumvisha ubwo ngubwo. Sawa aya matora nzagerageza kuhaba. Ubundi sari narimo. Genda icyakuzanye ugende toka. Ubwo uratangiye. Aba wamuziritse. Umva nkwiyame pre umukobwa wanjye ni imari nagomba nshaka ibisore bizabyirwa biwunawuna hano. Sawa nzaba mpagera. Wigira icyo umbwira nabibona. Ahubwo nabyumvise mwana we kwirirwa wirushya rwose. Ariko mubwiye se? Uko mubwiye se ubaka kanya njye uranyibagiwe. The bomb clat. Kwirirwa umbwira nakumvise. Nawe rekeraho nta ngufu ugira. Rugara. Yes. Ka gasaza ngo Tadeo gakiya. Ariko urebye uburyo kameze numiwe. Tambwira ko kitukuje ko nabonye ari cyo asigaye. Ngo yaritukuje. Gusa se yakora kwituza byonyine. Karagiye kiteye ibintu mu mutwe. Sinzi ubwoko bwabyo. Numiwe ahubwo banza ari muhanzi. Ni Tadeo nzi se cyangwa n'uwundi nazi waje mushya? Tadeo nyine uzi papa muhawe. Duha izo nkuru pete tubwire. Byihorere. Birambabaje ariko. Birambabaje. Uraburije. Urabona iki cyangwe ngaruye mu rugo hari natakibonye koko. Ihangane nyine rero se wabigira ute? Nuko nyine. Kumusa. Umusa. Ndababaye. Ako nyine gira vuba tugende unyereke ibyo wazanye. Nanjye ubanza unyatse ndebe nibyo nkuvaruza. Ariko se sinakubwiye ko ntacyo wamburana mwana. Nta kintu ugomba kumburana nanjye. Vuba. Nta kintu wamburana mwana. Karibu bana hani iwanjye. Ase dona bwiherero bwanga buri dokata hano inyuma mu gikari kwa Petero. Uko mbona ari kure se ubu ndagerayo. Genda ntabwo ari kure nawe. Mu ncungira cyangwa nkajyana. Uye tura yiwe yisiga turakurebera. Ega buriya ariya mazu ubona nanjye si ayanjye. Nta mukuru wanjye uba hanze nuko mba naramusigariyeho. None se buriya amafaranga urayamuha yose ntuyamurya koko? Uva mukecuru nawe. Ese urabona namuha yose ngiye nkabahona. Cyakoze muhaho make da. Pasika nawe ndakuzi ntihoroshye. Ariko nyine mukecuru wa musore wawe umusukuru wawe ngo nibahora araho. Yego araho dore n'ubaba yagiye ni w'agasozi. Wamubona rwose. Ariko rero mukecuru nuko umuntu avuga ukuri rimwe na rimwe akenda kukuzira. Ariko uriya musore wawe hari imico mba mbona tudahuriyeho. Nk'iyihe? Nyine mperutse kumva utaka ko wabuze ihene. Kandi njyewe ubwanjye namubonye ayikurura agiye kuyigurisha ku isoko. Bahore niwe wantwariye ihene. Bahore n'ihene yanjye. Bahore niwe wantwariye baba we. Ntabyo narinzi. Niwe wantwariye ihene bahore. Mbabarira vuga buhoro. Ataba ari hafi aha ngaha. Mbega kumira bahore niwe wantwariye ihene koko. Mbabarira vuga buhoro ataba ari hafi akakumva yamitana noneho. Yamitana. Asura mvuga ko yatinze mu bwiherero. Kandi nawe nshaka kujyayo. Aravayo mu mwanya. Umva reka ngiye n'ubundi nabirenze se ko nge ndi umuhungu ahita niranje mu gikari. Aho ugumye wicaye ngaho wawe. Uje ariko reka Red Blue JD.